mukomereje muri wa mwuga yarasanganywe ariko ahindura ibyo azoza roba yarasanzwe roba injanga yishise cyane nke akagenda akazihebura cyangwa akazitahana ariko umunsi amuhamagarana n'abavandimwe aramubwira ngo azomubwira umurobyi w'abantu niyo majambo nifuze ko tusubira kuganira kubera yuko hari ukuntu tutarimo kubikora kandi ari wo murimo mwiza ushoboka Yesu ubwiwe wenyine yaje kuturoba muri isi wenyine nicyo cyamuzanye kuturoba badukure muri iyi nyanja nicyo cyamuzanye muri ibyo azavuga ngo ni jewe yaje ashaka ni wowe yaje ashaka watukize atukure mu byo twari turimo cyange muri isi. Muri Matayo ibice 4 no ku murongo w'18 abango agenda uruhande rw'inyanja y'Igalilaya abona abavandimwe babiri Simoni witwaga Petero na Andrea mwene barobesha urushungura mu nyanja kuko bara barushi arababwira ngo nimunkurikire nzobagira barushi babantu. Amen. Nimunkurikire nzobagira barushi babantu. Amen. Nimba hari ikintu cyiza namaze kubona no kwitaba uyu muhamagaro wo gushaka abandi. Amen. Daniyeli yari yarabihanuye kera aravuga ngo bahinduriye abandi kuba bakiranutsi ngo bazaka nk'inyenyeri iteka. Yabihanuye Yesu ataraza ariko yabonaga abantu bagenda bashakisha abandi kugira ngo bakiranuke babafasha abona n'iherezo ry'abo bantu. Aravuga ngo bahinduriye abandi kuba bakiranutsi. Abahinduriye abandi kuba bakiranutsi. Bazaka nk'inyenyeri iteka ryose. Amen. Ubwo bwari ubuhanuzi bwa kera ya Satani. Abahinduriye abandi kuba bakiranutsi. Muri aka kazi tuza dukora umuyobozi w'icyo kigo cyo gusobanura Bibiliya yatwibukije ijambo rivuga ngo isi yose izakwirwa no kumenya Uwiteka. Isi yose uko yakabaye izakwirwa no kumenya Uwiteka kandi kugira ngo bazobijane isi yose izakwirwe nuko wewe uzemera kugenda n'uwundi akagenda. Amen. Icyadutangaje tumaze kubijamo twasanze abandi bageze kure mu by'ukuri. Ibo bageze ahantu babwirije ibimeme byabo kugira ngo nabo bumve ijambo ry'Imana. Bageze aho bashaka Bibiliya z'impumyi zabo kugira ngo nabo bige gusoma bisomere ijambo ry'Imana. Abantu ko bari ku buryo bavuga ubutumwa ku isi yose baza bicara hano bakavuga ngo hari ibihugu bingana gutya bitaramenya agakiza muri bo harimo imiliyari ingana gutya itaramenya itaragerwaho n'ubutumwa. Twebwe iyo twari turi kera twagaza turirimba za ndirimbo ngo uzaza ryari Yesu. Dore isi ukundi kwifuza mukiza aragukumbuye. Twakuze tuzi yuko Yesu ashobora kuza any day. Abandi baba bafite amaporoje yo kuja muri Afghanistan, yo kuja muri Pakistan, yo kuja mu Bushindi, yo kuja ahantu mu makobe yose atarage ubutumwa. Yesu abwira Petero na Andrea ngo mukurikire azobagira abarobyi b'abantu. Amen. Zobagira abarobyi b'abantu. Nta kintu cyiza nko guhuza umuntu
cyange cyange ntituza tumenya agaciro kagakiza twahawe hari umuririmbyi wavuze ngo tugenda turira tubibira umwami nimba tubabazwa n'abarimbuka ntituza tumenya yuko abarimbuka hano hanze bababashe cyange ntituza tubareba nk'abababashe tuzatubabona nk'abasinzi tuzatubabona nk'abasambanyi tuzatubona nk'abaruzi tuzatubabona nk'abakora ibyo bakora byose n'abapfumu bose tuzatubabona muri urwo rwego ariko ababwira amaso meza bazababona ari itangazo kuroba bariya abantu bose tuzatubona hanze bagenda badandabirana bagenda bihisha bagenda bakora amakosa yose ashoboka bataramenya agakiza amaso yacu yari akwiriye kubatumbira cyane tukamenya ko ari zo njanga twatuma ukuja kuroba amen nimba imana yari yigeze gutuma Yona ngo nagende yaramutumye simvuga ngo yigeze yatumye Yona ngo ashini nawe kuja kubwiriza amubwira yuko nyine wenda kwimburwa n'ibyaha bari barakoze bakoraga yonaranga nubwo tuzatumuseka ngo yaranze ariko yagaza avugisha ukuri mu magambo make yagaza avugisha ukuri kubera yuko nyine we bari abanzi babo niwe muntu wagaza ushobora kubwira Imana ngo singenda singenda uragenda singenda ntaho akatishiti ke yo kuja handi Imana iramuhora iramukurikira iragenda shike ikora ibyo yakoze urushanga ruramumira ngo rumugarure Yona aragenda kunda cya gice cya nyuma Yona amaze kubwiriza Ninewe barakira yitegera umurwa ashaka umuhana w'Ninewe ashaka kureba uko barimbuka cyangwa bakira ariko ntiyashakaga yuko bakira yabishakaga aragenda aho yari yicaye ngo Imana imeze uruyusi ruramutwikira izuba muri biriya bihugu n'ibihugu byacu gutayo ruramutwikira ngo aranezerwa ngo amare kunezerwa wenda udutose twaramufashe wagira kanya ngo Imana yohereza ibi bisimba biraza birya rwa ruyuze ruruma Yona ararakara ningaho atari yibajijeho urutusi nigutera uruyuzi rumeze muri buno butayu ningaho atabyibajije ariko uburakari bwe buza vuba kandi yarasanga yari afite n'ubundi bw'uko abantu bahebakizwa noneho burya ngo uruyuzi ngo rwume ararakara cyane ariko arakazwa n'uko iwe iwubwe iwe izuba rigiye kumwica Imana iramubaza ngo sirakajwe n'ikiyona ni gutwa urakazwa n'uruyuzi utameshije ngo jewe ni gute mfa urakazwa n'aba bantu Ninewe yuzuye abantu ngo ntazi gutandukanye n'icyo ni bumoso bano bantu bose bahoraga bakora biriya byaha bose jewe Imana baza bambabaza jewe nicyo cyari kimbabaje nicyo cyandesheje umutwe nicyo cyatumye nkohereza ngo ugende ubabwire bihane bave mu byo barimo sinkabarimbure mbaziza yuko mbaziza ubusa nimba batarumvise zoba mbaho ubusa ariko nibumva ntibihane bazuzira yuko biba bazibye amatwi yabo intego y'Imana mu byo yakoraga byose kwari ugukura umwana w'umuntu mu byaha n'ubu ngubu ni iki dushakaho n'ubu ngubu ni ibyo by'ibi bitaramo dufite ni ukugira ngo tuzane abandi bantu kuri Yesu haleluya muri iri yinga rishize muri weekend ishize na gatanu na niposho twari dufite conference y'abapasiteri bavuye iwacu bayikoreye hano iwacu muri iyo konferanse twahoze twigamo ibintu bitandukanye ariko reka mvuge kuri kimwe twahoze twiga icyo bita ngo ni discipleship hano muri Etats-Unis
ni mumvugo discipleship ni mumvugo nyine y'icongereza ariko n'ukuntu umuntu abantu twobwiriza abantu b'ingere zose twebwe ntabwo twabikoreye iwacu ntabwo babidukoreye twagaza twinjira mu muhana twagaza twinjira mu ikanisha ryo mu gatange wacu twese nimba bashizeho nimba ari rugagaza wigisha akatwigisha ijambo rimwe twese bo barabaye bakijijwe bo baraba pastor basanzwe bo baraba abantu bakuze bageze iminsi mu gakiza twese tukiga ijambo rimwe abana yabakijijwe n'abagize iminsi twese tukiga ijambo bwacya bagashiraho ubundi mu pastor bwacya bagashiraho twageraga uburyo bwo kutwigisha turabimenyera ndagira ngo mu gatanga niho bavuze yuko niho wa mukecuru avuze ngo azabona mwene naka ngo abarangwa kabara ngo abantu ngo bati ngo batu kubera yuko mu by'ukuri rimwe na rimwe tuza twigisha guhuza umuntu waraye ukijijwe bakaduhuza naje izi nkuru nyinshi zo muri bibiri kuba ngo uzane umuntu waraye ukijijwe none uhuze nawe numara utwigisha ijambo rimwe umuhohoteye niko gufata umwana uha urangiza secondaire ngo umushyire muri muhuze n'umwana waje kwiga uwo munsi kubera yuko tutabikoze kera ubu nyine ko turi gukunda twobikora ni gute twokwegera bano bantu turi mukuro batukabazana none tubigisha ijambo ry'Imana umuntu umwe bikurikije n'indivo yiwe dukurikije uko tugenda turutana tugira abantu baraye bakijijwe tugira abantu bamaze kuba abana mu gakiza bamaze hari impinja zo mu gakiza hari abana bo mu gakiza hari abamaze kuba bamaze kuba bakuru nyine bashobora gutangira kurya amagufwa hakaba n'abandi bashobora gutumwa ngo nibagende kubera yuko batera baramenyemo ni ku ijambo ry'Imana rivuga ngo ndabashimiye ku mwamenye Imana amen iyo witegereje hano ari bano bantu bakijijwe witegereje n'ukuntu baza basubira inyuma hazabwo nibaza ibibazo jyewe nzabyibaza kuri jyewe mu by'ukuri bizabinzamo kibaza nti se ni gute muri tukwebwe tugifite abantu bashakirwaho ibyaha byose bishoboka byose ntitubabarire ni gute tugishakirwamo barya abantu wenda Yesu yakagombye kugera hano akavuga ngo nyiranaka genduje kubwiriza muri iriya nzu nyiranaka genduje kubwiriza hanyanaka nyiranaka ni wowe uzabwiriza uriya muhana wo hakurya nyiranaka genduje hanyanaka kubwiriza barya abantu twari dutegereje gutuma ngo bagende baje kuvuga ubutumwa uyu munsi wa none nibo baha bashakirwamo ibintu byo hasi cyane hazabwo nibaza tese uyu munsi wa none kuba tugifite abasinzi twarabanye mu rusengero imyaka 30-40 niki kitagenze nuko tumvise bwa butumwa cyangwa twabunyujije bwanyuze hejuru izi ni intege nkeya za karande niki twabuze niki umuntu yabuze iwe ntiyarobwe nimba bararobye abandi nimba barandobye turi kumwe nawe kandi twese tukajana ni gutiwe ari mu gusubira mu mazi yanyuze kugira ngo asubire mu rusi baturobye kimwe nawe ni gute wewe uzi usubirayo ni gute naka yasubiyeyo kimwe muri biriya Daniyeli yavuze Imana izadufashe dutangire kujiyigisha kandi tubikore uzaza ubona mwene so afite intege nkeya ariko kari kwega n'urujanga bakuye mu isi kari kwega ashaka gusubirayo dufashanye dufatikanye tubingi tubagarure tubahindure kuba bakiratuki
Amen. Tuna shimi imana kuri kuri iki gitaramo nzakibazaho simbabesha nzakibazaho kuntu umuntu yobuze umuntu uri mu minembwe n'umuntu uri muri etaje aba no kubitekereza sino bitekereje jewe ariko ubu nirwo rushenga yahawe amena yahawe urushenga rukwega mu Rwanda rukwega muri Australia rukwega muri etaje rukwega hehe urushenga rwiwe urushenga rerune ariko nitumara kugera hano nitumara kugera mu rushenga twemere turye dukure twemere tuwe tube abantu bakuru bakuwe mu isi batuzeshe kandi nitumara kwinjira muri aka gakiza batuzanyemo nitumara kurya aya majambo y'Imana duhaye turye nitumara kugira ijambo ry'Imana bari mu kutubwirisha tuzaze dushobora kuroga uwundi muntu natwe wenda ntituzoroba nk'aba ngaba Aimable ari mu kuroba yego ariko uhindura uwundi muntu kuwumukiranutsi amen genda iminsi y'abarobyi bose ntitabwizisa hari umunsi Yesu yaje asanga ba Petero babuze n'ikintu na kimwe arababaza ngo se bana banje ari cyo mwarobye ati ntacyo twaraye turobaburaca twaraye turabagaburaca wamare aramubwira ngo sura ubwato bwawe ubujirane muhengeri Petero abanza gutana aramubwira ati twaraye turoba uruzi ndaruzi twaraye turoba buraca twe twananiwe kuroba mu ijoro dufite amatara kwategerezemo ku manywa turafata injanga gute zihaje turere ariko arigarura aravuga ngo kuko ari wowe ubivuze haleluya amen kuko ari wowe ubivuze ese ntitwoza tugendera kuko Yesu yabivuze ngo tugende tubwire abandi bantu nibyo amen ntitwoza tukwemera ngo tugende kubera yuko Yesu yadutumye hazabwo dutekereza yuko nituje kubwiriza abantu biratugora birasaba imvugo nyinshi birasaba ibiki bariya ba misioneri batubwirije bahagaze bashika bakigikinyamurenge bahagaze bagera mu Rwanda bakigikinyarwanda bagera bukavuga kigiswahili bakiga n'amashi bakiga igifurero bakiga n'ikirundi bakatubwiriza no mu bindi bihugu niko barimo kubikora tukwiyigishe kuroba abantu amen tukwiyigishe kuroba abantu twarabitumwe nta kundi Yesu azoza gutuma yaravuze ashase ariko asezerana n'abana funzi be arababwira ngo nuko mugende nuko nimugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwe mubabateza mu izina rya Data wa twese n'umwana n'umwuka wera amen nuko nimugende yatumye abari bamwizeye icyo gihe n'abandi bazomwizera amen niko ndifuza ngo twige duhindure amastrategi yo gukora yego yo gukora ubu nyine dusindura amastrategi yo gukora dushaka abantu utarebye ku ruhu uwo ari we utarebye ku ruhu rw'umuntu wari we utarebye ubwoko akomokamo utarebye n'umurara akomokamo utanarebye mugabo yuko ari abanzi banyu cyangwa ari inshuti zanyu yego Yesu yanyuze i Samariya yabigambiriye ari kumwe n'abana funzi biwe wagera ku gisima cyo kwiriba aho bavomeraga ngo arishara abana funze bari basigaye inyuma bagiye gushaka ibiryo yikara kwiriba haza wa mugore batangira kuganira ni muri Yohana bice bine batangira kuganira amusaba amazi wa mugore aramuhakanira abanza kuyamwima baraganira ndetse akamazura inzigo yose ariko se ko mpaye mbona uri umuyuda nanjye nkaba umusamariya ni gute utinyuka kunsaba amazi ko dusanzwe tunenana noneho uranena usese
ese arambwira ngo iyo baruzi gusabye amazi ubariho yego bakomeza ikiganiro geza aho wa mugore yamusaba ese arambwira ngo genduza n'umugabo wawe wa mugore amubwira ati nta mugabo ngira atuvugishije ukuri ufite gatanu n'uyu wa gatandatu ufite ntabwo ari wa mugore arikanga wayikange yari amaze kumenya Yesu ya Yesu yahoze agenda amwihishurira aramubwira ngo dutegereje Masiya ati nije umuhaye muvuga ariruka ariruka asiga ikibindi aho ngaho ariruka aragenda aja kuvuga ubutumwa adafite Bibiliya aja kuvuga ubutumwa adashingiye ku mateka aja kuvuga ubutumwa kuzo yabonye gusa amena uhereye mu butoya bwanje ukageza kuri iyi myaka ibintu nabonye Imana yakoze ngize ngo mbivuge mugani wawe wamuririmbye ngo ngize ngo mvuge ibyo Imana Yesu yakoze ngo nohera mu gitondo ukira Imana yadukoreye ibitangaza bya buri kwezi bya buri mwaka bya buri mwaka bikaba mu muhana wakurya bikaba mu wundi muhana tukaza tubyumva ibyo twabibayemo nubwo twaza tubivuga byonyine tukabibwira abandi ibyo birahagije kugira ngo uwundi muntu akire muri iyi minsi twaza twandika udutabo dutoya kugira ngo twigishe abantu gusoma imvugo yacu duhitamo kuza twandika ibintu byagiye bikoreka umwe akandika ibintu byagaza bikoreka mu butayu abagaza baje gusengera mu butayu tukandika agatabo k'amapaje nk'12 nandika kandi gatabo gatoya kavuga hejuru y'inkuru y'umuntu wari waratetswe n'abajenisi ikanisa rija kumusengera tekisturema nkakurya Petero yaboshwe abandi baja mu mahombi gusenga ibyo byarabaye iwacu umuntu yateswe n'abajenesi abandi bakaja mu mahombi mana utugarurire naka mana ikababwira ngo zamugarura kubera yuko mubisabye kandi byarabaye Imana yarabikoze irongera bikora twoza tubivuga byonyine wataramana n'umuntu wamubwira izo nkuru bikamuviramo gukizwa dufite Imana twamenye dufite Imana yadutumye kubwira abandi bantu bano bantu bari hanze bakora biriya byose tuzaze tubareba nk'injanga zikwiriye kurobwa tuzaze tubareba nk'aba barya abantu Yesu yatumye Petero waje kubakurokaze umubona nk'umusinzi ni umusinzi ariko ku Mana si kwimubona Imana yamugutumyeho nk'uwabamuturanye mu nzu nk'uwabamuturanye muri karitsiye tukaze umubona ngo umuseke yuko yananiwe gusinduka wamutumweho muzaze ubona umuntu wabaye imbata y'ubusambanyi tukaze ubwira ngo Yesu Imana ntimuzi iramuzi yamugutumyeho niba nakubwira ngo uriya muntu araroga tukaze ubwira ngo Imana ntimuzi iramuzi yamugutumyeho mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose kuba bigishwa baje nibamara kuba bigishwa nabo bazogenda bigisha abandi nabo nibamara kuba bigishwa bagende bigisha abandi amena nimba imana yarazamutse ikagera iwacu hano tuba mu makanisa yubatswe mu 1980 kari bo bari bafite amakarisha manini cyane yego icyo gihe iwacu nta makuru yari ariyo ya gakiza ariko nimba gakiza karageze iwacu muzaze mumenya yuko Imana ihaye ishaka n'abariya abandi ngo baze bakizwa yego
imana yacyifuza yuko nabariya batakira agakiza baza bagakizwa. Amen. Nuko nimugende muhindura abantu bo mu mahanga yose kuba bigishwa baje, kandi muyigishe kwitondera ibyo nababwiye byose. Ko narengaruse kuri biriya bintu bya discipleship, hazaho tuzana abantu ntitubigishe kwitondera ibyo Imana yavuze cyangwa tukaza tubinyura hejuru, ariko ni byiza yuko twitondera ibyo Imana yatubwiye. Amen. Ni byiza yuko twitondera ibyo Imana yatubwiye. Amen. Hano iyo tugiye mu gukora mu makampanyi, uzashobora kukabona umuntu gutraining, umuntu kwigisha akakubwira ngo kino cuma ntukaze ugifata ahangaha, uzaza uhagara ahangaha ntukaze uhava, uzaza ukuje ibintu gutya, uzaza ukora gutya, ukabona umuntu ukwerekera agahakikisha yuko wabimenye utazobikora nkuko ushaka. Yego. Twebwe mu bintu by'Imana hazabwo dutekereza yuko tubizi, twemere tukwigishwe tubabigishwa ba Yesu. Ego. Nta kuntu nomara kwigishwa ngo nigishwe neza Imana nimara kwisobanukirwa ngo nibumara mumvugeho uburozi. Kibishoboka? Kibishoboka. Kibishoboka? Nimba mwanyigishije neza mwanyigishije neza, nshije wa muzoshakiramo gusambanya, kibishoboka? Ego. Twigisha abantu nihaye babikora tubegere, umwegere umubwire yuko ibingabo uhitonde muri buhakora ibirimo kibindi turi mu busa mu bazaragubwa. Bibiliya irabivuga yuko abakora ibingibi nibi batoza batazoragubwa. Eko. Tubigishe kwitondera ibyo Imana yadutegetse byose tudakuyemo na kwitondera ibyo Imana yadutegetse. Amen. Niko ndavuga akazi Petero yahawe mu kuroba abantu, namara kubaroba abigisha iki? Kwitondera ibyo yabwiwe byose. Eko. Pawulo azayandika akaba ngo icyo nabanje guhabwa naje nicyo mbahaye, icyo naje nabanje guhabwa agihura na Yesu, bagikubitana nawe bagihura, yaramubajije ngo surinde mwami, aramwiyereka, amenya yuko Yesu wapfuye yarasutse. Amen. Kandi azogaruka. Amen. Yapfiriye ibyaha byiwe, yapfiriye iby'abari mu isi bose. Ego. Wamare kubimenya azatubwira ngo icyo nabanje guhabwa nuko Yesu yapfiriye ibyaha byacu twese. Ego. Nibyo azatubwira. Tuko nashaka kubagarura tugize iminsi tubwirizwa cyane, kandi nkifuza yuko bantumira nze mu ikanisa ry'abandi cyangwa nje muryanje mpagarare mbwirize nishake nsimbe mvuge isura imwe muri mutere mu itangiriro nkomeze ngendengere muri Petero, novuga umwanya munini cyane. Yego. Ariko wa mutwaro w'abandi bahaye barimbuka ese ndawufite? Ko turi mu gusenga cyane tukanaririmba cyane, hari ubwo umwanya tuza tugaruka tugatekereza inshingano twahawe twese uko twahawe. Umuntu wese wabaye umwigisha yakagombye kujya kwigisha. Mu Baheburayo azavuga ngo mwari mukwiriye kuba muri abigisha. Eko. Mwari mukwiriye kuba shingiye ku myaka mugize mu ikanisha, shingiye ku myaka bagize batwigisha, mwakagombye kuba muri capable mushobora kubwiriza abandi bantu nabo bakava mu byo barimo. Ariko birababaje yuko tukibaramiza amata nk'abana b'impinja,
Icyo yashakaga kuvuga ni uko dukwiriye gukura tukava mu bya mbere cyangwa tugakura tukava mu byo batubwiye kugira ngo natwe tuje kubwira abandi tugende tubwira abandi ngwino Yesu arakiza. Yesu arakiza gute? Kamubwira ngo nanje yarankijije niwe wankijije ni muri ibyavuze niwe wankijije ibingibi uzi ubona nimba uzi ubona ngenda wakijijwe yego ni Yesu wakijije nimba uzi ubona mvuga ngo wakijijwe ni Yesu wahinduye akantu wakijije akantu wakaje nimba uzi ubona amaso yanje atararikira ni Yesu wayakijije. Yesu amen amen Yesu arakiza amen tugende duhindura abantu bo mu mahanga yose. Yigeze kubwira abanafunzi biwe ngo muzahere Yerusalemu. Nimba urumva hari ubwo tutaba twarashoboye kuza muri etaje ni kiyo twajaga gushyiramo imbaraga zacu ntawoje kubera nta bushobozi twari dufite no kwamenya ntitwari twaje no kwasengera ntitwari twarasenze ngo tuzahaze bamwe abandi baje kuwamenya nyuma batangira gusenga ariko abakera ntitwari tubizi ntitwari tubizi ariko kubw'ubushake bw'Imana kugira ngo aze kutwereka ba baturanyi bacu yaratuzanye. Inja yarapakiyemo ibintu byinshi uhereye mu bwana bwanjye. Yarapakiyemo byinshi yarampakiyemo amasengesho menshi yarampakiyemo ibiterane byinshi yarampakiyemo ibitangaza byinshi nabonye yarampakiyemo n'imbuto z'umwuka. Amen. Amare ranyohereza ndaje. Yego. Itegereje kubona yuko mpindura uwundi muntu ukirana. Mpindurira uwundi muntu gusa nanjye. Yego. Itegereje kubona yuko nzakomeza muri iyi si nzakomeza gusa nayo muri iyi si. Amen. Ijambo rya mbere ngo ejo ubwanjye manze nkomeze nse nayo. Uko nigishijwe. Nimara wundi muntu ninta mubwiriza nk'akanza. Ngo nabona ingeso zanje nziza, nabona uko nitwara neza. Ngo bituma himbaza data wo mu ijuru. Amen. Hari inzira nyinshi zo kubwiriza abavandimwe. Hari inzira nyinshi mu by'ukuri twabwiriza abo duturanye twabwiriza bene wacu twabwiriza abandi bantu. Yego. Hari umuntu ijambo avuze ngo nimba utazi gushanuka ngo ubwirize nka paho uzaza umenya ko hari ubundi buryo. Muri semi muri konferansi twari dufite abapasiteri hari umupasiteri umwe watubwiye ngo turi mu kwirusha muje duhaye dukora. Ni nk'aho turimo kugenda tukumva yuko twese twokingura amakanisa twaza tubwirizamo kubera ibyo twamenyereye. Iwe aratubwira ngo hari uburyo hano muri etajeni wemere kuba umwomoniye donka wose uja kubwiriza usabye kuzuja kubwiriza abantu bose bahe barangiza bahe benda gupfa urabishemerewe. Hano iyo abantu bose bahaye basaza baza bashira mu bigo by'abasaza bariyo basaza bose baba bakeneye kumva ubutumwa baba barakoze avantire zose zishoboka baba bakeneye kumva ijambo ry'ihumure mu myaka yabo yanyu. Yego. Arongera atubwira ngo ugiye muri gereza ziriya mfungwa zose zakoze amakosa yose ashoboka yose zikeneye uzibwiriza. Yego. Aratubwira ngo aba bamayibo bose bari hanze bose baza barara hanze kuriya bakeneye ubabwiriza. Yego. Harabavuye mu mihanda ubu ni abapasiteri bakomeye ariko babwirijwe n'undi muntu waza. Yego. Wabasanze basenze hanze. Amen. Ziriya ndaya zose zirara mu tubare zose zikeneye umuntu uzibwiriza. Yego. Ariko ni nk'aho tutaza tubitekerezaho tuzi yuko
tuzi yuko akabari nyine nakabare aba aba abasinda bakomeza bashinde abakora ibyo bakora bakomeza babikore ariko mu maso y'Imana Imana yashaba hamagara Imana yashaba akabari abantu ego n'abantu bo kuroba bari mu isi ikwiriye kurobwa mu kabisa nigeze kubona turi Kinshasa nkawumwa kwa mbere nageze yo ndagira ngo ahantu hari ubusengero ahantu twasengeraga iruhande rwacu hari akabari k'amajoro murabizi imiziki y'abakongomani yabaga iri hejuru cyane hejuru kabisa yakubita imiziki ibyombo byiwe twebwe keyboard yacu yari hasi cyane ntitube twumvikana abe na tukaba dusakurizwa ntitube tugira icyo dukora turavugana munsi umwe tuti dusengere kari akabari ego tukimure hano natekereje ko bitatu ari kwezi ndagira ako kabari karafunga nimba banyira ko barakijwe nimba byaragenze gutyo sinibuka neza ariko ako kabari nte kakomeje kanisha rirakomeza n'uburacari amen amen dufite uburyo bwinshi turacyafite za mbaraga Yesu yabwiye abanafunzi be ngo mugende mutegereze ugeze igihe muzambikwa imbaraga Imana yatwambitse imbaraga turamuse tuzihaye agaciro tukapfutse maso kuba duhaye imbaraga ngeze muri uyu muhana niko ushaka ngo ukore niba ushaka ngo ndobe unyereka abo mvugisha unyereka nuko mbavugisha nitubwira umutwaro w'abandi batarakizwa tukumva yuko bitureba Imana izabaduhereza amen kandi ibyaha biha bikorwa ntabwo biruta iby'intego kuko birakorwa cyane ariko iyi ntego Imana yakuye abantu yego yakuye abantu hano dutuye Imana iracyakura abandi yego Imana iracyakura abandi mu bishuri ariko ntibandikoresha ni wowe Petero wa none Imana ntizogarura Petero ngo Petero genda uje muri Kentucky Imana ntigitumye Petero muri Texas Imana ntizotuma Petero mu gatanga ntabwo imutumyeyo ntitwebwira itumayo ntabwo ikimugaruye ngo nagenda aje iwanyu yego muri za nkuru za Lazaro na Nyamutunzi Nyamutunzi yisanze ahantu ataka yarakwiriye gutaka asaba amazi ntiyayabona wagera hasaba asaba Iburahimu ngo namwemerere yohereze Lazaro ngo aje kubwiriza bene se ngo afite bene se batarakizwa gutekereza icyo cyifuzo yego nyabuna ugende uhereze umuntu agenda aje kubwiriza bene mama se cyangwa bene data batarakizwa ntihakagire umuntu uzosanga hano Imana idufashe kubabazwa n'abantu bataradusanga amen idufashe kazi bano bantu bari hanze ejo batazoza kwisanga hahandi hagoye kandi twarashoboraga kubabwiriza Ibrahimu aramubwira ngo nibatumvira Mose n'abahanuzi nibatumvira n'akabari kumwe nibatumvira abavuga butumwa bahari nubwo no kohereza Lazaro ngo asubire ibintu bazomuze Imana iyo ibizi yuko wewe uturanye wewe tuturanye ni wowe ukwiye kunyigisha ntabwo izosubira kohereza pahoro tizohereza teke ngo agaruke tizongera kohereza Yeremiya ngo azadusange hano cyangwa Isaya ni wewe akubwira ngo ubona uriya muntu ni umusinzi ariko ndamushaka twige kuroba abantu yego twige kubazana kuri Yesu amen umunsi azotakaho abazanye abandi gukiranuka azodutake w'inyenyeri amen umunsi azohemba abakoresheje italanta zabo neza
natwe azoduhereza imisozi yacu. Amen. Yagutumye kuroba waroje bangahe? Yaguhaye talanta yawe wayikoresha. Ibyo twaje tuvuga ejo turi ukoze turuza nabi, ariko italanta yaduhaye ntituzicuruza neza neza, tuzi uko duha dusarurira nyayo. Duhaye dukorera nyiri italanta wenyine, nyiri impano ya wenyine niwe duha dukorera. Umunsi w'ubutaka abandi w'inyenyeri z'iteka ryose natwe azodutaka w'inyenyeri. Amen. Imana itwigishe kuroba ariko. Eko. Imana itwigishe kuroba n'ukuri. Imana idutinyure kuroba. Amen. Imana iduha amaso yo kubona abandi abantu bose bakenewe kuroba. Twumve yuko ntibisabye yuko Yesu kuba wareze ni byiza, ariko kandi kuba wuzuye umwuka wera ni byiza cyane. Amen. Kuba wuzuye umutwaro wacu wabarimbuka ni byiza cyane. Amen. Imana yatanze ingeri zose. Nimba uyu mugore w'umusamariyakazi yarabwirije ijambo rya mbere yari umunyangeso mbi, ijambo rya kabiri ntaho Bibiliya tubwire ko yari yarize Bibiliya, ijambo rya gatatu niwo munsi wa mbere yarahuye na Yesu, yewe twahuye nawe kera niho bari baguhuwe, iwe yari yumvise inyigisho z'umunsi umwe. N'abarya abantu binini we bakize bumvise inyigisho z'umunsi umwe. Yego. Imana ati kubwiye ugende uzoze kubwira kuvuga wiri kuvugana na hari n'abandi babwirije igihe kirekire abandi ntibakizwa. Ufashe nka igihe cya Nowa, Nowa yarabwirije imyaka n'imyaka ariko abantu ntibakijwe. Ariko ugende ubwirije ubunyere twahawe imbaraga, niko Yesu yavuze ngo nahawe imbaraga zose nahawe ubutware bwose, nimugende ndabatumye kandi zoba ndi kumwe namwe kuzageza murangije kuzagera ku mpera y'isi. Amen. Ndiko ndabakangurira, ndiko ndavuga ibyo dukwiriye gukora, inshingano dufite nyamukuru no kuzanira Yesu abakizwa, no kuzana izindi ntama. Izo ntama nimba turi 99 twiruke twese tujye gushaka ya yindi yazimiye tuyizane. Yego. Nari mvuze ngo bano bantu bari ku mabarabara, bano bantu bose kwindura amaso yacu tubarebe mu bundi buryo. Tuzirinde gusekana. Kimwe mu byo nabonye biri mu kutukwicira agakiza nuko tubona umusambanyi tukamuseka. Muzirinde icyo kintu. Yego. Nimba batubwiye yuko naka yaruze tukamuseka. Tuzaze duhindura intekerezo, hazaba ukomeresa umuntu akaba yokora amakosa. Narababwiye ikindi gihe narababwiye ngo mu majambo yankomeje kuba nkiri mutoya, yego, ni rya jambo rivuga ngo uzayobya uyu mwana ngo birarutwa nuko yohambirwa urusyo ku ijosi akaja gutabwa. Iryo jambo ryarafashije kuva nkiri umusore kabisa. Utekereza ingene nayobya uwundi muntu nokuri uwundi muntu ubyizerwa akamukoresha amakosa ngo birarutwa nuko nohambirwa urusyo. Imana idufashe kuza tubwira abantu neza, tubigishe neza, tubagarurishe neza. Yesu arabashaka kandi nitubageze iwiwe tuzababwire ngo nguyu wa watumye we w'umukomezi. Imana izamuhereza abamurera, wewe wamuzanye izamuhereza abamurera. Igihe cyo guhemba niwe zamuhemberwa. Umwezi wahebwa ibico yamukoreye, ubundi icyo yamukoreye. Uyu munsi wa none ndabizi yuko Imana izohemba abantu bose bambwirije kuva ku munsi wa mbere kugeza none. Abantu bagiye bambwiriza, n'abandiriye bose, n'abasengeye bose,
namwe mukisengera mwese namwe mukitegera mwese yego mwese nzobahemberwa kandi namwe mwese muzompemberwa amen hari byo mwakoze kanezerwa hari byo muza muvuga kanezerwa hari amasengesho muza musenga bigatuma ntagwa hatu runaka amen iyi nyanja turimo tuyikoreremo neza twayitumwemo tukwiye kurokora abandi bantu turoba abantu tubakure mu byo barimo umunsi wo guhemba abantu ubwo ubw'Imana izobwira abantu ngo abahinduriye abandi bose kuba bakiranutse ubwo izazana inyenyeri zose ninde uwakiriye inyenyeri bahamagara izina ryanjye ninde nyiriye inyenyeri bahamagara nyiranaka inyenyeri z'inyenyeri ni izande bahamagare pasiteri wahanyanaka z'inyenyeri ni izande tuzumva amazina yacu ahamagara uwo munsi nari mbabwiye ngo twige kuroba twarabituma hano abantu bari hanze tubarebesha amaso imbabazi abahe bakora ibidakorwa tubarebesha amaso imwe twumvisha amatwi imbabazi imitima yacu baheke yumve yuko nimba udashoboye no kubabwira usengera abavuga butumwa usengera abagiye kubabwira abantu mwojane inama n'umwana ukabwira umwana ufite umwana uzambwira nzagusengera wowe uzabwira uriya muntu ugenda uzamuganiriza umubwire gusa yuko Yesu amukunda amen umwana ugenda akamubwira wowe wasenze ibitangaza bigakoreka ishogeye muzafatikanye iminyago muzosanga amen Imana iduha umugisha amen twige gukora ibyo tutakoze tureke kwinezeza cyane ngo tuzaze twihaza haleluya twenyine nazo ni nziza mu by'ukuri kuza twibwira yuko twakijwe twenyine tukabisubiramo twenyine bizaba byiza tuzanye abandi bizaba byiza dutaruye intama tuzizanye kuri Yesu bizaba byiza bizatunezeza bizonezeza Imana cyane ubwo tuzumva ijwi ryayo ryiza nigihe abandi bazumva ijwi ryayo ryiza ariko ari uko twarishanye eko ari uko twarishanye nawe akaryumva abo bantu turimo gukorana abazabandika za bibiliya barimo gukora amasitarateji atandukanye eko barimo kugenda ibo bakagenda muri bihugu by'abarabu ntibaba bemerewe kugenda ari abamisiyoneri baza bagenda bitwaje yuko bagiye kwikingereza iwabo cyangwa bagiye kubakorera amazi cyangwa bagiye kubakira amazu uko ahaye yubaka niko ahayigira inshuti n'umuntu niko akamubwira ati njyewe ndi umukristo gahoro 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 ariko nubwo utoba ufite amagambo menshi yo kuvuga ubwira umuntu yuko uziranye n'Imana nzaza ngusengera cyangwa ntushaka kumubwira uti reka ngusengera urarwaye mu magambo makeya nk'ayo ngayo Imana iracyakiza iracyakurikira abayo twige kuroba abantu ni bimwe mu byo twahamagariwe ibyo hano bazaba bita ngo ni Great Commission nibwo butumwa bukuru twahawe nibwo butumwa bunini twahawe mugende muvaha mugende muje kubwira abandi mubazane nimugoroba mugende mukore mugende muhinge nimugoroba mugaruke aho yatumye bamwe mu gitondo atuma abandi nimugende mu isi yose ubwo twageze muri Suwede dukorere muri Suwede
ubwo twageze mu Norvège tugereje mu Norvège ubwo twageze muri États-Unis dushake abarimbuka muri États-Unis abari muri abari mu Rwanda mushake uwo mushaka mu Rwanda imana ntikeneye harumuni yavuze ngo watoka bahari zote watoka milima watoka mabonde tuzoza duseruka hari y'umwaza ari umuzungu wundi ari umwirabura wundi asa no gute umwe avuye mu butindi wundi avuye mu mazu akomeye ariko twese tuzahura yego kandi tuzahura twazanywe n'abandi bantu tuzaba twarazanywe n'abandi bantu ntugatinye ntukange kuroba umuntu ngo ni umukene hari igihe nigeze kumva abantu bashaka kuba ngo kwiye kuroba le gros poisson bene abantu bakunda gushinga amakanisa bashaka bagashakamo ifaranga kwiye kuroba ba bandi by'abantu bakomeye bazoza bazanjanganite no kwibeshya imana nuhura n'amayibo mubwire nuhura n'umukino mubwire nuhura n'umurwayi mubwire nuhura n'umushonjo mubwire nego reka dusenge imana twige kuroba twarabitumye kandi twarabihawe twahawe imbaraga zo kubikora twahawe imbaraga zo kubisengera twahawe n'ubushobozi bwo kubabwira imana amena uwiteka mana yacu iri mu ijuru wakira amashimwe menshi yuko taramanye n'abanyaminembwe taramanye n'abanyabukavu taramanye n'abanyaburundi taramanye n'abari mu Rwanda n'abari muri Uganda no muri Kenya taramanye n'abari muri Suede Europe na Australia turataramanye nabo tutari kumwe ejo bazotwumva twinginga abantu ngo barashaka abo baroma bagende barobe mana utuye kuzazana abandi bantu umunsi uzotaka abandi w'inyenyeri tukadusike umunsi uzotaka inyenyeri kubagukoreye Imana aba bantu bari hano ntibakabura inyenyeri zabo mu izina rya Yesu amen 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 amen